Ya murabona yuko uwitwa Keri arimo ashaka uburyo yacika wiri arimo ashaka uburyo yakwigendera kuko byanze bikunze nawe yamaze kubona yuko kugira ngo abane na wiri biramusaba kubanza kuryamana nawe kandi wiri yamutsembeye ari kuvuga ati ndamutse ndyamanye nawe byama amahirwe yuko nturi nazamubwira ko ntwite twazajya kwipimisha agasanga ndatwite ariko mu gihe tutararyamana ntabwo byakunda ngomba kugenda inda nkayijyana kwa nyirayo niyo mpamvu rero hano hakirimo aka kantu kakabazo ese wiri arakora iki kugira ngo nubundi akomeze agumane Keri ese niba ryamanaho irinda ntabwo bazabikeka yuko ari ya Chris ese Chris ko mwabonye uko nawe yarahiye avuga ati mana yanjye ahantu hari umwana wanjye ntabwo byapfa kuviramo gutyo cyangwa ngo bigende gutyo uko byiboneye ngomba gufightinga paka umwana wanjye mubonye ese murabyumva mute murabona ibintu biri bukunde kandi murabizi neza ko Chris ni ndyarya igise ndyarya kuri Wiri wirazi ko ari umuntu mwiza Wiri ntago bazamugambanira mwabantu mwe mukabonaje makagambane Wiri baramugambaniye mubina tazi na gato nsabi yateye ivi ateriviri arisa naho nyine arivi ritari ryo kuko nundi abantu benshi kabisa abantu babyumvaga nanjye kabisa ndabizi ko muhari mwese mwabyumvaga nkanjye muzi uko yateye ivi ariko nsabi adutungura nyina tereye ivi fanta ibi bintu kabisa byantangaje alright reka mbasuze mbe nikaze mwese mukunda kandi mukurikira The Manifest TV ikaba ari ya televiziyo yuko Amnarize Comet for my heart so ndabizi neza yuko mwese mwa muri kureba my heart episode kuri episode ndabizi neza ko abantu mwese mudukurikira muri munce gye zitandukanye reka mbatere peace mbasuhuze so iyi filime rero ni filime nziza cyane iri kugenda ikondwa mwabonye yuko Dr. Nsabi ateye ivi ritari ryo ateye ivi witwa n'ubundi Claudia abantu benshi bari bazi yuko ari ivi yateye kandi mu by'ukuri nawe nyine kabisa abaraturaburije nanone kandi ikindi mwabonye yuko uwitwa Keri ari gushakisha uburyo bwose bwo kugira ngo aryamane na Wiri kuko namara kuryamana na Wiri bizamuha amahirwe yo kugira ngo nyine abone nuko azavuga yuko indariye ikindi kandi usibye no kuryamana nawe ari guproposa yuko Wiri natemera ko baryamana aho kugira ngo bizamubane ikibazo ashobora guhita yigirute ahava n'ubundi bikarangira so ni gutyo kuri Keri bimeze nanone kandi ikindi kintu nakubwira nuko kuri Wiri natareba neza uyu mukobwa ari bumucike kabisa nimba namwe mubibona neza mubibona nkuko ndi kubibona Wiri natareba neza uyu mukobwa ari bumucike kabisa aramucika kuko nkurikije uburyo nyine nawe ameze n'uburyo ari gushaka yuko ashobora kuba azahura n'ibibazo bikomeye azahura n'ibibazo bikaze bishobora gutuma n'ubundi yiyemeza gufata icyemezo agahita hava wowe se ukireba nyine uburyo ameze uburyo Keri amerewemo nigihe namushobora kugira Keri ese niwe wagira Chris niwe wagira nanone Wiri ese ibibazo birimo hano murabona ikibazo kirimo hakizagiraho ingaruka kuri nde cyane cyane ninde uzakurikiraho ninde uzabura aho ngaho ese hano ni hazamo ibintu by'impfu ninde uzagenda mbere ukurikije ukuntu ubibona ya nanone kandi mubona yuko uwitwa Dave nawe akomeje kugenda agira ibibazo ariko kuri ubu ngubu akaba yiyemeje gukunda noneho uwitwa Bera akamukundwa kaza ariko bya bindi bya nyirabweshwa byo kugira ngo nyine amufate kujisho nicyo kintu hano arimo akora Chris mwabonye ko agenda yishimye avuga yuko n'ubundi umukunzi we afite inda umukunzi we amutwitiye ariko se nk'uko mwe mubizi muzi yuko Chris bino bintu ari gutekereza muzi yuko na Keri ari gutekereza ibindi mwumvise karatekereza yuko inda ashobora kuyikuramo ese iyi nda nayikuramo Chris yari kuvuga yuko wenda hari ibyo agiye gukora yari kuvuga ko hari ibintu bigiye guhinduka ibintu ntibirahita bihinduka bikaba bibi noneho kurusha uko we yabitekerezaga ni gutyo rero njye mbona ibintu bimeze ni gutyo mbona ibintu
byakabaye bimeze ariko gira inama ugira nsabi dogiteri nsabi ku mukunzi we Claudia niki nsabi yakabaye akora kuri Claudia mbona yuko Claudia n'ubundi aramukunda ariko akomeza agenda babazwa na nsabi niki nigihe inama wamugira kugira ngo nyine akomeze akorane nawe neza nihe inama wagira dogiteri nsabi mu byo yakorera Claudia nihe inama wamugira nawe ugira inama umugira kabisa niho ibintu biri bugende neza cyane bikarushaho kugenda biryoha nanone kandi nkabonye yuko uwitwa Scotty ari kugisha inama isinze n'umugore cyangwa ariko reka tutegereze tuzarewe na nyiranza yino mugani ko bizakunda cyangwa se ari bukurikize zino nama mama Natasha amugiriye reka nkushimire wakunze The Mind Fest TV musokora subscribe share like comment kugira ngo ibintu byacu bikomeze bigende neza ciao ciao.